So after inkuru twamaze kubona yuko indirimbo hafi 31 za kumiriwe se cyangwa se zahagaritswe mu Burundi kubera amagambo arimo baje kuvuga yuko basanze harimo amagambo atari meza arimo gishegu koze tubiganye hano karibwe gishegu n'iki but wowe ubitekereza gute utekereza iki ko twaganije umu music utunganya amajwi music producer dutunga nako tutunga micro nanone umunyamakuru yes abanyamakuru babiri tubasha kuza kubaganiriza batubwira ni dago bari kubyumva kamera umu music producer ara yavuze ni yavuze ati ni nk'umuhanzi kubyuka ku agiye kukaza gasanga biro ye bayifunze Ewana ni umucuruzi wa botike yaje agasanga bashizeho ingufuri kabisa kuri botike. Harundi wabuze ni nubwo bayifunze kuri radio na TV ariko social media zirahari. Hoye ari umunyamakuru kuri YouTube naye hose bashobora kuzishiraho. So what is your take on it? Aha, nyibonere ya inkuru y'u Burundi. Naratunguwe buke. Ariko nanone mitambona na kidasanzwe. Impamvu natunguye bukeya nuko ntabwo narinzi ko nyina hantu era cyangwa isi igeze nyine ibintu nka bira bishobora kubaho ubundi buriya ahantu henshi na hano mu Rwanda biraba indirimbo turazibaninga cyane nawe hari indirimbo hano tutacuranga nibyo ariko nta gusohora official statement aho rero ako kantu ko kubigira official minister kaza agakora press conference agasohora itangazo agashyira urutonde rw'indirimbo ako niko kabaye nka kantunguramo gake yego eh don how come bibaye incident national diplomatique même diplomatique eh donc numvise ko bibaye ibintu birebire ariko nanone birabyo kubaninga indirimbo ni ibintu bisanzwe hari umutipe wo muri Ethiopia nyashaka kukizina umutipe muhanzi waririmbanye w'umu ni nkame mu generation abarambadina bari ya Teddy Afro yego ndamubona yigeze gukora indirimbo ariko iba band impamvu yabaye band nuko yaririmo ibintu bya mukorona muri Ethiopia haba ibintu bya moko byinshi moko menshi cyane rimwe na rimwe usanga n'amashyaka politiki burashingira ku moko ariko biriya bintu byo gupromoting amoko muri Ethiopia nabo byabateje ibibazo mu minsi yashize n'intambara bari barimo mu minsi ishize bishingiye aho ngaho uwo mutipe rero nawe baramubani we babibani ngo officially baravuga bati dororo ntabwo byemewe muribuka mu minsi yashize muri Kenya hari indirimbo ya Sauti Sol bahagaritse ya yitwa gutera irimo abakobwa bambaye ubusa bafite uruhu rwirabura cyane indirimbo yitwa gute ariko melanin urabizi barayihagaritse n'ubu ntabwo bemeye gukina muri Kenya my life never seen melanin so hari n'izindi nyinshi bagiye babaninga muri Tanzania na Diamond ubwo bigeze kumbaningira indirimbo yego muri ibi bihugu ahantu tugisigasira umuco kwavuga ngo uri kwangwaro indirimbo ya Diamond baba yego kwangwaro ariko hari ikintu gitangaje nuko abwiye bayibaninze uhita ujya kureba icyo babaninze n'ubundi ni cyo cyambe ubundi ko barazira indirimbo bazihaye hari izo ntarinze voilà ariko narebye liste nkahera ku murongo none hari igihe uri indirimbo isubiramo kenshi kugira ngo ushake uyu mukobwa niwe babanize cyangwa nuwe ariko se ni ku munota cyenda cyangwa nuwe ugasesengura ukayitegereza rero bigatuma unayimenya yino ari igihe buraba bayipromotinze mu bundi buryo ariko ni ibintu bisanzwe bibaho ku bantu bagisigasira umuco nakwita gakondo cyane gusa no muri Amerika buraba bajya baninga indirimbo buriya cyane rwose hari platform menshi muri Amerika gusa byo ntabwo biri national okay ni ibintu none sinagwa abonye yuko Netflix bari kuyatsaho umuriro kubera iriya filimi irimo umukobwa witwa Cleopatra yego abanyamisiri nibo babitangije ariko n'abandi bantu mu bice bitandukanye by'isi babakijeho umuriro cyane iriya nabwo nubwo ni uburyo bwa bane kuko barabishobora kurangira Netflix yikuyeho ariko indirimbo za ba 50 cent zimwe za
hari ndirimbo yigeze kubona kera Eminem yariteye ubwoba iyo ndirimbo iri muzabaye band ariko ni ibintu ndaza kwikwandikira mu message bagenda bazibaninga ariko z'ubusanga ari platform apana igihugu donc tuvuge nka billboard kavuga iti iyi ndirimbo ntabwo wapi ntabwo bishoboka so much cyangwa bakavuga bati iyi filme too much ntabwo bishoboka hari n'igihe hari buriya no gufata indirimbo hari iri imiziki nijoro bajya bakina bagakina nijoro cyane late kubera ko zirimo nuditi nyinshi nibyo hari ya Nelly yitwa Tip Drill iyo ngiyo na YouTube ni wayisanga niyo mpamvu bivuze barayibaninga kubera nuditi iteye ubwoba irimo so ni nk'ibyo rero buriya kubaninga indirimbo ikiba gitangaje cyane nuko ubusanga byakozwe mu rwego rw'igihugu ntago njye mbarumva atari inshingano z'igihugu sinzi buryo impamvu mbyumva gutyo ariko mbarumva atari inshingano z'igihugu ku buryo njye nko z'igihangano nishyuye amafaranga yanjye niba televiziyo runaka bitayishimije niyireke n'akabari niba cyangwa club bitayishimije nabyo niyireke ariko igihangano sinumva impamvu kiba affaire d'etat ntago njye mbarumva byatangiye kurengera imbago z'intuzi ubwo se twa muri rusange wowe wumva d'ailleurs icyo bavuga ko bazibaninze kubera ibishego yego ese njyewe ikibazo nari umugiye kubaza ibishego icyo bita ibishego ni iki okay ntekereza ko iyo bavuga ibishego bashaka kuvuga ari amagambo ari amagambo avuga ibice by'umuntu by'ahagana hasi j'imagine ariko nabyo niba ari nabyo none se kamubaza nk'ubu ngubu muri ziriya ndirimbo zabaye bandi harimo inzoga ni bebe nk'aho ngaho harimo ikihe gishego bo ntabwo najya kujya muri tekinisite z'indirimbo cyane ahubwo ngiye ikibazo mfite ubundi se mu Rwanda bigeze kuba turanagenda narabaye no mu bantu basetse rwose ntanabishyikira gatoya hari indirimbo ya Dapasi bigeze guhagarika yitwa ibyatsi murayibuka ndabyibuka ibyatsi hagari leta yihagaritse yahagaritswe n'umuntu umwe wo muri leta hagari leta yihagaritse ni personeli wo muri leta yihagaritse yari state minister iriya ndirimbo yavuga ngo ibyatsi n'ibiki byose ariko uzi buriya indirimbo z'umuco nyarwanda zaba rujindiri zaba sentore uzi indirimbo rwagihutu uyumva cya gisimba kinini kitaryana ikoreho kabisa ni kuko ariko ni mu gitinye ngo kigira amarira gihora hafi sandara setse mu yandi magambo nigeze kwegera papa ndamubaza ariko se icyo gisimba nako isitari nzayibabwira ikindi gihe ariko icyo nzi cyo sahise amenya ko yabyaye nacyo nibisimba koko numvise iyo ndirimbo I was relatively young kabisa ariko ndumva ngira ngo koko ni igisimba igisibyo kinini ariko kitaryana ndabuganiriza arambwira mwana wa nyirabwishe zaraje twavuganye gusa apart from that njye icyo nemera urabona nk'uko none se nk'iriya ndirimbo hari indirimbo Sebanani afite yitwa gere gashenge ndi kumwe na Yohana Christiane cyangwa se Christiane ni umunyenzi nkingurira nanjye ibintu nk'ibyo bitandukaniye se hari indirimbo bigeze kwikiramo Bruce Melody yakoranye na Mr. Kagame yego urayibuka nyimba numva izo ndirimbo zimeze kimwe yitwa ngo ntiza ntiza nanjye numveho ntiza nanjye numveho nizo sibyo nuza abaririmba ngo nkingurira nanjye buri wese kandi iriya ndirimbo turayenjoye yaryoshye buriya rero leta ni leta bindi ifite indi polisi turaho tutazi ariko nizere ko
mu bushozi mbona na leta Rwanda nize ari kitazivanga muri bya bintu televiziyo y'ishusho izavuga iti ndirimo ntabwo tuyikeneye yego nabandi ariko pa kuba affaire d'etat uriya ubu ni muca intege abahanzi kuko uriya muziki yakoze wowe ushaka kuta ukonsoma na uta ukonsoma nange ariko hari abandi abo bantu rero yabahimbiye ni igihangano cya ubu ngubu music nubundi bwoko bwa ni business indirimbo cyakoza bishobora guhungabanya umutekano w'igihugu birumvikana bishobora Ethiopia bavugaga ngiye Ethiopia bishobora kuzana amacakubiri bishobora ariko rero ikintu kinatangaje abantu rero birwa je suis categoriquement against abantu birwa bavuga ngo ibintu ngo bya nudity n'ibiki ase abantu nibarara bambaye ubusa uzi bintu abantu bakora hanze aha Nako tuvuka tumeze nango abantu bazima badafite ikibazo cyo mu mutwe bambara ubusa bariyambura bambara ukuri bamba rukuru aho merci n'ukuri n'ubundi n'ukuri baririmba mu ndirimbo rero rero baririmba ukuri reka baririmba ukuri rero nge ntago numva urumva ikibazo gihari ahubwo buriya buriya media niho ibera akaga media yo ikwiye gusettinga ibyo bita media agenda indirimbo irimo ibi tuyi playinga ryari niyo kuba played ryari rete saa sita saa saba saa munani kugera mu gitondo saa kumi n'imwe n'aya masaha abana baryamye ikibazo kiri so nta filime ujya ubukiramo harimo abantu basomana ni nka bya biganiro byo kuri radiyo bya bindi bya edimwere kandi wala niko uyu munsi ntabwo washyira ikiganiro cy'urugo hano ngo ugishyire saa kumi n'ebyiri za nimugoroba cyangwa saa kumi n'imwe ni ikibazo cya agenda setting akadomo naho ubundi content ikaba consumed still all right so I think because of time we can wrap up the conversation aho ngaho ni byiza ko individuals cyangwa se platforms zo zavuga ni turayikira cyangwa ntabwo tuyikina ariko iyo bibaye aferi y'igihugu biba byageze ku byarenze ahantu bitagomba barumva nabo bahanzi se wababwiriye na abahanzi yes abo barundi abo ngaho you know bari bari gukreatinga byutse babona itangazo nti ariko ubundi reka tubanze twibaze dusubize mu buryo burimo ubwenge indirimbo ya Bruce Melody yageze i Burundi ite ni urugero ko ari nziza mu yandi magambo Bruce Melody yahimbiye world yego yakoze umuziki we for the rest of the world yego nuba ngo mu Burundi cyangwa mu Rwanda ubwo niba bihuye n'umuco niba bidahuye n'umuco ariko ushobora gusanga muri Nigeria cyangwa muri Amerika nta kibazo ibyo ngibyo umuziki bawureke utambare ku isi yose aho uzagera bakawukunda bawuplaying ubu se indirimbo z'i Burundi ntago bahanze b'Abarundi bazizana hano me mu Nigeria me mu hehe turazishaka tukumva ni nziza tukumva yego tukazifata erega zibura iriya ni producto turi birani bimwe mu bindi bintu tw'importa tw'exporta nibyo tw'importa tw'importa music tw'exporta music tw'exporta culture reka culture ibe expanding mu buryo bwayo ku isi hose ihagere all right thank you very much Janti thank you na for close up rwose gerayo urebe nimba Arsenal batayishije ariko ikipe yanjye ya Liverpool yatsinze mitsinze gusa nayo ntishimwe kabiri wasanga bayishyuye nawe bayishyuye ariko wibuke usige contribution wo kabyara eh bana nge ndabikora umudamu arara hanze siriyasi cyakoze nibyo kuko we bana nanjye ndaza kureba bosi ngo yarakaye nyiri byondo rwose all right that was a Janti with the close up